narabikubwiye ko ndi umukansara ndi umujyanama w'imiryango nakira abagabo nakira abagore nakira abana bakomerekeye muri iyo miryango bose mbaha inama hano umuntu aba agiye kwiyahura akavuga ati mbonye ikiganiro cyawe mbonye wangira inama kwiyahura akaba arabiretse urabizi ko mu mategeko mu rukiko ntabwo bashobora kwemera kwakira ikirego cya divorce udafite ibimenyetso bigaragara bigutandukanya n'uwo mwashakanye habaho rero intambara zo gushakisha za mpamvu izo mpamvu rero ziboneka gute muri torutire n'ubu mfite kanakiri ejo bundi imeze gutyo umugore kubera kumutorotira atwite umwana yavutse afite ikibazo aza bimuviramo no kurwara arapfa uwo mwana ubu atwite indi nda nanone aracyari kuri iyo torutire yarampamagaye arambaza ati ko umwana wanjye yapfuye azize ibikomere by'umugabo yanteye ko mfite impungenge ko n'uwo ntwite ariko bizagenda. Nongeye kubasuhuza cyane kandi mbifurije ibihe byiza mwese mukomeje kudukurikira mwese mukurikira ibiganiro byacu kuri Rose TV show mbani ikaze mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi. Ngiye nitwa Rose Nishimwe. Uyu munsi nkuko bisanzwe ntabwo mba ndi jyenyine mu kiganiro mba ndi kumwe n'umutumirwa tuba turi buganire. Uwo turi kumwe kuri uyu munsi ntabwo ari ubwa mbere aje. Mu minsi yashize twari turi kumwe. Mama kwinguhaye ikaze. Urakoze Rose. Urakomeye. Ndakomeye. Nk'ibisanzwe igihe cyose ngiye sindakubona usa nabi. Utitayeho. Ahubwo wagira ngo uri mukobwa wanjye. Usa neza. Okay. Urakoze. Nawe ndagushimiye. Ndagira ngo rero mbere ko tuza kuza kwinjira mu kiganiro twinjiranemo n'umwuka wa Nyagasani. Banzu turagize Imana. Urakoze kadushima Imana. Mu Imana yacu turagushimiye turaguhimbaje tuguhaye icyubahiro n'ikuzo kuko utubereye Imana watugiriye neza turagushimye kubw'aya masaha tugezemo turi bazima kandi nanone turagushimye kubw'iki kiganiro data kubw'izi nyigisho uduhaye Mami ndakwinginze kugira ngo ntaba ari twe ahubwo wowe muri twe ari wowe uvugana n'ubwoko bwawe kuko n'ubundi ikigamijwe ni ugufasha abantu mu Rwanda ku isi yose. Rero amagambo yacu ubwacu ntacyo yamarira abantu ariko wowe uvuganye n'abantu bawe binyuze muri twe bafashwa kandi bagahumurizwa. Data rero uri Imana idatotesha amagambo uri Imana yumva gusenga uri Imana idukunda. Turagushimiye ko ubyumvise kandi ubikoze mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Urakoze cyane. Hanyuma hari umuntu ukubonye bwa mbere mama kwi wamwibwira. Mu by'ukuri wa mugani kuri Rose TV show no bwa kabiri mpaje. Yego. Ariko maze kumva nisanga kubera ko abakunzi ba Rose TV show barankunze banyaritse urukundo. Ndabashuje ndabashimiye amazina yanjye nitwa Mutamba Jackie ariko abantu benshi banyita Mama Queen no kuri YouTube channel yanjye ku isanamitima kenshi udashyizeho Mama Queen ntago biza neza ntago bamenye wari ego n'izina ry'umwana ariko riri common kuri jye ayo niyo mazina yanjye. Ndi umuvugabutumwa nkunda Yesu ndi umukristo nkorera Imana. Yego. Amen. Ubwo twinjiye mu kiganiro kugira ngo umuntu nubwo ubushize twagiranye ikiganiro cyiza mwadusangije urugendo rurerure rw'ubuzima bwo mu rushako cyiza cyane wabonye ko cyafashije abantu batwandikiye babyanditse kwihamagariye nawe ukaba biboneye unatubwira ati niba bikunda ntacyo tuzagaruka. Mwarakoze kutantengwa mukabikunda none Mama Queen akabengeye kutwemerera turabashimye kutwakira. Urwo rugendo birashoboka ko hari umuntu wenda utararubonye numvaga nshaka kuza kurushyiraho umunsi kugira ngo baze kuza wenda utarabibonye mbere ataza gucikana kandi wenda hari isomo nawe yakura mu byamugirira umumaro. Uyu munsi rero icyo nifuza ko turi buze kuza kuganiraho
ni gute umuntu ashaka guhangana cyangwa se biriya bikomere umuntu ahuriramo nabyo mu gihe ari muri izo ntambara za divorce? Yego. Ibyo bikomere biba bimeze gute? Hanyuma kandi tukaza no kuza kujya kuri ibyo bikomere nyuma noneho niyo divorce imaze kuba. Wakomojeho ikintu cyo uvuze uti twakomojeho no ku byawe kuri iyi myaka yanjye kumva ko ndi singo ni ibintu nyine biba bidasobanutse, kandi umugore ukuze ufite abana 5 nabo bakuze, kuko imfura yanjye ifite 25, Bucura afite 16, ejo 17. Buriya ejo 17. Afite abana beza ariko. Murakoze Rose. So urumva rero kugira ngo mvuge ngo ndi singo ndibana, wenda batabizi ntabwo nkibana n'umugabo twashakanye. Ubwo rero muri ibyo bikomere naye ndi umwe mu bahuye nabyo, ndi umuvictime w'ibyo bikomere. Niyo mpamvu iyo mvuga kenshi sinjya kure yabyo. Sinjya kure yabyo, ndi umuntu wabinyuzemo, nzi pratique yabyo, nzi teori. Nta nubwo nkiri muri teori, kuko na pratique wayinjiyemo. Pratique nayinjiyemo, ni ukuvuga ngo mba mvuga ibyo nzi. Iyo mbwiye umuntu ngo impore mba nzi icyo mubwira, iyo mbwiye umuntu ngo humura mba nzi icyo mubwira, iyo mbwiye umuntu ntikomera nyamuneka ubuzima burakomeza mba nzi icyo mubwira icyo ari cyo. Yego rero umbaje ikibazo cyiza. Buriya kenshi hari igihe twibanda kwigisha ingo abantu bakibanye neza, bagifite amahirwe yo kubana nabyo ni byiza. Hari igihe twibanda ku rubyiruko, ese urugo rwubakwa gute, umuntu afata shuwa gute, umuntu bazabana, ariko tukibagirwa babandi bari muri ibyo bibazo bya divorce, bari muri ayo makimbirane cyangwa bamaze no gutandukana ariko bagifite ibikomere, cyangwa bakibirimo ibikomere bibisi. Umbaje rero ikibazo cyiza kiri bufasha abantu benshi, kuko Rozi ikintu nakubwira, kuko narabikubwiye ko ndi umukansara, ndi umujyanama w'imiryango, nakira abagabo, nakira abagore, nakira abana bakomerekeye muri iyo miryango, bose mbaha inama. Hano umuntu aba agiye kwiyahura akavuga ati mbonye ikiganiro cyawe, mbonye wangira inama, kwiyahura akaba arabiretse. Cyangwa ashobora kuba ataragiye no kwiyahura, ariko mu by'ukuri yaramaze nko kurwaza pressure, umutima, bamwe baba barwaye za stroke, abandi baba bataragaragaza n'ibimenyetso by'izo ndwara, ariko ahora arira, ariyo n'ubundi byerekeza. Rero urumva ni ikintu gikomeye, ahubwo dukwiye no kwibandaho kugira ngo dufashe abo bantu bahuye n'izo ngaruka, ariko noneho n'abantu batarahura nabyo bakigira ubuntu, bagifite ayo mahirwe yo kuba bari mu miryango yabo, ariko wenda babona ko hari ibimenyetso bitangiye gushaka gusenya umuryango, birinde kugira ngo badahura n'izo ngaruka n'ibyo bikomere. Mana yanjye, reka duhere ku mugore n'umugabo, kuko ibikomere byo mu rushako byafekita abantu benshi, ariko mbere y'uko byafekita abandi bibanza kwafekita umugore n'umugabo. Kandi yaba ari uwabizanye, byaturutseho, watewe na Satani. Ngewe nkunda gukonda na Satani, nubwo hari abantu bamwe batemera Satani ko abaho, ariko Satani abaho pe, kandi arakora, kandi akorera mu bantu nk'uko Imana ari umwuka, na Satani ni umwuka. Nk'uko Imana ikorera mu bantu, na Satani akorera mu bantu. Buri Imana ikorera mu bitekerezo byacu, mu bwenge bwacu Imana yaduhaye, na Satani rero nibyo yataka. Tuvuge ngo niba ari kamere muntu uyifite, uri umuntu w'umunyamujinya, Satani azamukira kuri wa mujinya. Niba uri umuntu w'umudictator uvuga rikijyana, Satani azamukira muri bwa budictator bwawe, ikabukomeza. Ibyo nshatse gusobanura ibintu bya Satani, kuko bakunda kuvuga ngo barakorera na Satani, jya mbibona no muri comment.
ati ni satani ibintu byose nibo babikoze ati mwebwe hari mukora iki ibintu byose mwebwe ibintu byose mukora amafuti mukabyegeka kuri satani. yego ariko abantu niba bemera ko Imana ibaho na satani abaho, yego ko akorera mu bwenge, mu bitekerezo, kwakiserera, gufata imyanzuro ihubutse, gushyiraho akadomo ngo ngewe ngo ibyo bintu ngo byararangiye ngo kanaka naramwanze. Ariko Imana ni urukundo, yo ibikomeye irabyoroshye. yego So noneho rero no kuvuga ngo urabona iyo umuntu atangiye guterwa n'umwuka wo kuvuga ngo ndashaka divorce, icya mbere aba amaze kwinjirwamo n'umwuka w'urwango. yego byarahereye imbere ariko bikagenda bikura. noneho urwo rwango iyo rumaze kumwinjiramo, wa muntu yakundaga cyane akabona ari uri mu isi wenyine, niwe noneho atangira kwanga cyane ku buryo abo umwanzi we kuruta abanzi yigeze agira. yego urumva? noneho agasigara atakimushaka, agasigara atagishaka no kuza mu rugo arimo, tangira kumva atagishaka no kumva ijwi rye, nta mbabazi amugirira, nta santima amugirira, arumva solusiyo yayibona ahandi. yego byabanza agatandukana, hanyuma yamara gutandukana akibwira ko ari bw'amahoro aboneka. noneho urumva ko kubera ko aba yatewe n'uwo mwuka, urabizi ko mu mategeko mu rukiko ntabwo bashobora kwemera kwakira ikirego cya divorce udafite ibimenyetso bigaragara yego bigutandukanya n'uwo mwashakanye. habaho rero intambara zo gushakisha za mpamvu. yego izo mpamvu rero ziboneka gute? muri torutire. muri torutire mu kinyarwanda gutoteza. atangira kugutoteza, atangira kugutoteza, akakubuza amahoro, ukabona mbese yadukanye ingeso ziteye ubwoba n'urwango rutabaho. ashobora kugutorutirisha amagambo. buriya rose nta gikomere gikomeye nk'ijambo. ijambo ribi ubwiwe n'uwo mwashakanye, mwakundanye, wenda mwagiriwe n'umugisha, mubona abana, mwarabyaranye, mufite noneho n'igihango gikomeye cy'abana. iryo jambo ni igikomere kimeze nka ya misimari ubona bateye Yesu ku musaraba. umusimari umuntu ashobora kugutera ugaca mu mubiri ugafata ku giti. yego njya nkunda kubigereranya n'umusimari, kuko umusimari ni ikintu buriya kigira n'ubumara. yego kuko n'iyo ukwishe byonyine ukawukandagira ushobora guhita ubyimbirwa ako kanya. nk'umusebe bitekereza ukandagiyeho ikirenge cyawe. tujya tuwutera nko mu rukuta tumanika nk'ibintu, ariko reba wa musimari mwiza munini. yego ijambo uwo mwakundanye riba kubwira rimera nk'umusimari, ejo irindi akubwiye rimera nk'umusimari wa kabiri. ni ukuvuga ngo amagambo yose akubwiye, reba abantu babana buri munsi, amagambo bashobora kubwirana amabi barakaye, cyangwa se umuntu abikubwira yanakwanze avuga ati ndashaka divorce. reba imisimari bihagaze mu mutima w'uwo muntu, ni myinshi cyane. noneho ni ukuvuga ngo igikomere utewe n'uwo mwashakanye, mwakundanye, uriya niwe rukundo rwawe mu isi yose. watoranyije mu bandi, ari umugabo umushaka wamutoranyije mu bandi, yaba uri umukobwa cyangwa umugore umwemera wamutoranyije mu bandi. noneho nibo wakagukije, nibo wakakubwiye byiza, amagambo meza y'urukundo, wenda yigeze no kuyakubwira, ariko bya bintu bigize gutya bihindutsemo amagambo mabi kandi cyane. njya nkunda kubivuga ikintu nabonye, niba hari abantu bakundana bikagera kure, abantu bashakanye ni abambere. ni abambere. iyo urwango ruje, ya magambo meza, mbese ni nko kujya kuri biro de roshanje ugahinduza amanyarwanda mu madolari. ya magambo yari meza y'imitomo ahindukamo amabi gusa. hahandi umuntu akwanga, urwango rugakuba rwa rukundo yagukundaga inshuro nyinshi. noneho nibura ntirujye mu gipimo cy'urukundo yagukundaga, ahubwo byikuba inshuro nyinshi. hahandi umuntu akubwira ngo ndakwanga, sinkishaka no kureba, sinkishaka kureba no mu gihugu nkanswe kukubona turi kumwe mu nzu turyamana no mu cyumba. urumva nk'icyo kintu
ni ijambo ndibaza ko umuntu yakubwira ukazarinda upfa utaranaryibagerwa. Rose ndakubwiye ngo igikomere uterwa n'uwo mwashakanye kubera ijambo ryonyine burya birya byo kurwana biza nyuma cyane. Yego. Biriya ni ibyo gusozera ni ingaruka nyine zindi birengereye ariko habanza amagambo. Umuntu akakubwira ijambo ugashaka kwiyambura imyenda ngo wiruke. Nta handi umugabo ashobora kubwira umugore ijambo ribi akagenda atanashokoje ubushize nabikomojeho akagenda atanisize atabizi. Akajya mu modoka akarenga aho yajyaga atabizi ko yageze kuri desitini agomba kuvira mu modoka. Urumva aho umuntu aba ageze cyangwa akajya agenda yivugisha atitaye ko abantu bamurora cyangwa atitaye ko abantu bamureba. Igikomere umuntu atewe n'uwo bashakanye yaba agitewe n'umugore we cyangwa n'umugabo we. Abizi ko ntajya njya uruhande rumwe ndi umukozi w'Imana kandi abantu bose barakomeretse. Yego. Njyewe nabonye ko abantu bose bashize. Aya makimbirane nta muntu yasize ari muzima. So reba rero ya misimari ihora ihagaze mu mutima w'umuntu harya warya bikagera mu nda warya amase ugasinzira niho benshi batangira kujya mu rumogi. Ngabo bamwe bajya mu rumogi cyangwa akajya mu kabari ntaveyo gataha bucya niho batangira kuvuga ngo urugo rubirutwa n'ishyamba cyangwa ngo na gereza. Niko biba byamugendekeye muri we kubera bya bikomere ya misimari yamaze kuba myinshi. Urumva kugira ngo abone ikintu cyatuma yibagirwa ibyo mu rugo yatekereza no kurutahamo akumva. Ubu muri iki gihe abagore ntibacyahukana. Kera abagore barahukanaga hasigaye hahukana abagabo kubera iki ko amategeko yaraje arengera abagore. Ubundi umugore baramutoroteraga akavuga ati mfite iwacu kangeyo aba hafite nyine hari n'abatahagira akahukana wenda bakazajya kumucyura bagasaba imbabazi bagatanga amande ibintu bya kera nyine. Iki gihe kubera ko haje amategeko arengera abagore umugabo aravuga ati nimukoraho arajya kundega nandega baramfunga rero kampambira utwangushye akaba ariwe wahukana akagenda ataye umugore ataye abana ataye amahoro. Aho azajya se bwo azagira amahoro ntayo. Rero urumva ko muri urwo rugo biberamo iyo filime iberamo ngo haracyari ya magambo babwirana mabi hazamo noneho kutararana no mu cyumba. Ndakabwira undi ati ngewe nkubishije mu cyumba. Yaba ari umugore ibikomere byamara kumurega akavuga ati kino cyumba ndakigusigiye sinshaka kurana n'umuntu mu cyumba tutavuga rumwe. Nta wamenya nijoro ushaka kuniga akakimusigamo akajya mu kindi cyumba. Urumva cyangwa nk'umugabo akavuga ati sinyigushaka mu cyumba cyanjye fata icyumba cyawe sinshobora kubana n'umuntu tutumvikana. Urumva abana barabibona cyane. Buriya Rozi umwana atangira kumva akiri mu nda. Uzi ko hari igihe ayo makimbirane abo umugore atwite izo ni kanakira buri munsi hano. N'ubu mfite kanakira ejo bundi imeze gutyo. Umugore kubera kumutorotira atwite kandi batanamukubise umwana yavutse afite ikibazo aza bimuviramo no kurwara arapfa. Uwo mwana ubu ndakubwira ibintu biri current. Ubu atwite indi nda nanone aracyari kuri iyo turutire. Yarampamagaye arambaza ati ko umwana wanjye yapfuye azize ibikomere by'umugabo yanteye ko mfite impungenge ko n'uwo ntwite ariko bizagenda ngire n'amarira menshi n'agahinda kenshi. Urumva ibibazo mpura nabyo byinshi cyane. Ibyo byose ni ingaruka z'ibikomere. Urumva ko umwana bifiringa akiri mu nda abyumva akiri mu nda none se uwavutse none se uzi ubwenge none se umukuru umaze no kubyumva no kubibona akomereka bingana iki. Ni ukuvuga ngo ba bantu bombi nta mahoro baba bafite. Noneho n'abana mu rugo nta mahoro baba bafite. Hari n'abandi bantu baba mu muryango hari abafite ababyeyi babo babana nabo
cyangwa abana biga b'abanyeshuri, murumuna w'umugore cyangwa mukuru w'umugabo cyangwa murumuna we, abo bose bahura n'izo ngaruka, ariko cyane cyane abana mwabyaye guhera akiri mu nda kugeza akuze ntawe bitafekita. Abana bavukiye mu muryango babona nyina na se bameranye neza, baseka, bitana sheje ishusho, cyangwa bashobora no kuba batitana ayo mazina ariko bafite geste bakora nziza zinezeza urugo rwose, zicana itara mu rugo, urugo rugahoramo umucyo n'umunezero n'ibyishimo. Ibyo byose bitangwa n'ababyeyi bombi. Noneho bakajya kubona bakabona ntibakirana mu cyumba, bakabona ntibagisangira ku meza, bakabona ntawe ukivugana n'undi, umwe arinjira muri salo undi agasohoka undi akinjira mu cyumba, abana batangira kubifiringa. Noneho za ntambara zo gushaka, za mpamvu zo kubona kujyana mu rukiko, iyo hari umwe wihanganye, cyane cyane abagore, icyo kintu si ukumenasa abagabo cyangwa kubaharasinga, ariko kenshi kubera ko ari imitwe y'urugo, kubera ko ari bo ba head of the family, abayobozi b'urugo, kenshi nibo intambara zitangiriraho, kuko nibo baba bashoboye no gufata iyo myanzuro. Burya umugore ujya guhaguruka akavuga ngo nanze umugabo ndashaka divorce, bari wa mugore ngira ngo abanyarwanda bita ingare, wananiranye n'ubundi. Yego. Cyangwa se wenda yarashatse aricyo yashakaga, yarashatse agamije inyungu, yamara kuzibona cyangwa akavuga ati icyo nashakaga ndakibonye. Ariko umugore wahagurutse agiye gushaka by'ukuri nta zindi nyungu agamije ku mugabo, ntabwo ibyo bintu ajya bikora. Ntabwo ibyo bintu ajya bikora. Hari n'abantu, hari abagore bahaguruka gushaka nyine atazi icyo ashaka. Hari n'abantu batazi agaciro k'umuryango. Umuryango ni iki? Agahaguruka wenda kubera ko umusore afite ubutunzi, cyangwa yamuteye inda, bakundanye bajya mu rukundo amutera inda, akagenda mu by'ukuri agiye gushaka aho abyarira, kugira ngo batavuga ko yabyaye ikinyandaro cyangwa yabyariye iwabo. Abo bagore babaho ariko ni bake cyane, cyangwa afite izindi motifu agamije, akavuga ati ndagiye, afite imitungo nankoraho gato nzasakuza tuyigabane cyane. Ibyo nabyo bibaho, ariko abagore rero ni bake mu bushakashatsi nakoze, ni bake pe. Abagore hafi ya 90 bahaguruka bagiye kubaka, bahaguruka bagiye gukora umuryango, nubwo wenda bagiye hari ibyo atazi agenda abimenya, ariko abagore ntago bahaguruka bagiye gushaka ngo bajye gusenya. Niyo yageze yagahura n'ibikomeye, Imana yaduhaye ikintu cyo kwihangana. Kanihanganira umugabo wanjye, kanihanganira abana banjye, kanihanganira. Urabizi ko kera ujya wumva ko na ba mama yavugaga ati nzapfira urugo rwanjye, nzapfira umuryango niyo banyica. N'uyu munsi hari abagore bameze gutyo, nubwo haje amategeko aturengera, ariko nk'abagore ntago ubona hano mu Rwanda ko bitarakabya ku buryo watongana n'umugabo ngo uhamagaze polisi, ku buryo wavugana n'umugabo ngo ujye mu nzego zirengera abagore ngo nuko mwatonganye. Si ibintu birimo kwihuta kugira ngo n'ababishinzwe bajye kumenya ikibazo kiri mu ngo z'abanyarwanda, biba bigoye ubundi. Kereka wa wundi nyine, wa wundi wari ufite ibyo agamije, abo nabo bazengereza abagabo kuko nabo barabatorotira. Kandi hari abagabo baba ari abana beza pe, izo torotire zikamubabaza, nawe bajya bampamagara ati nanjye umugore yarandengeye, ko nshaka kubaka, ko ntashaka kubyara abana b'amaharakubiri, ko iwacu ibyo bintu nabibonyeyo, data yashatse abagore 2, ko nzi ingaruka zabyo, ubu nkora iki koko? Umugore ko yananiye. Nabyo bibaho Rose cyane, ntitukega mu ruhande rumwe ngo tujije abantu ngo tuvuge ngo abagore nibo bagoye. Hari n'abagabo bahuye n'ibikomere kandi afite gahunda yo kubaka umuryango. Ngenda bizi ko nta mugabo afata telefone ye ngo ampamagare kungisha inama z'umuryango kandi azi ko ndi umugore adafite ikibazo kimeze gutyo. Kuko abagabo bashaka kubaka bagisha inama pe, bagisha inama mu buryo bushoboka kandi ukabyumva ko kuko barimo arashaka kumenya wenda nawe nimba ntaho abangamira mugenzi we.
hari n'uwampamagara ambwira ati kankukonekite n'umugore wanjye muhe n'ikiganiro cyawe basi akirebe yarananiye pe turabikora aradukonekita ndamuvugisha numva arakaza arakomeye ihagazeho umugore adashaka kumva abo nabo barahari ntitukajije uruhande rumwe pe rero mu by'ukuri bozi ibikomere byo mu rushako ni bibi nabikomojeho ndavuga nti buriya ibikomere biba byinshi igikomere utewe n'uwo mwashakanye mukundanye ntigikira kereka ari Imana yo mu ijuru yonyine ikwensipiyemo umwuka wayo ikagenda ikuvura ibikomere nk'uko yabimvuye ngende umugore wakize ibikomere we wumva cyarakize burundu icyo gikomere nta kigihari namba shana we n'ibikomere byinshi mu rushakoro byinshi pe bishoboka kuko njya nkunda no kubivuga ko divorce bayinsabye ntayishaka ureba urugo gusenyuka mu myaka 20 cyakoze byo biratangaje ni ibintu byari bigiye kuzansaza ngo niruke ni ibintu byarengaga ubwenge bwanjye n'ibitekerezo byanjye ni ibintu bibabaje cyane ni rosi ikomeye ni igihombo gikomeye ariko mu by'ukuri nahuye n'ibyo bikomere byo mu rushako nyuma akimara no kubona divorce mba nkoza accident nayo narabikubwiye nabikomojeho ubushize sibye ko mba ntashaka kubijya muri detail icyo ni ikiganiro kwacyo mbivuze byo nta nubwo twarangiza n'ibyo twariho twatandukirwa nkomere ku mutima nkomere ku mubiri byose buriya iyo ukomeretse umutima nibura n'umubiri ari muzima ubona naho uhera byibuze ariko ndashima Imana nibyo warumbajije uti wumva byarashizemo burundu hantu unavuga ati sharo byashizemo reka nkubwize ukuri buriya iyo bidashizemo ubibwirwa no kutababarira ubibwirwa no kubona mugenzi wawe n'ubundi bikarushaho kugukomeza kumubona gutya maso cyangwa wari umwifuriza wenda kwagira ibibi bakubwira ko yateye imbere ukumva ntubyishimiye bakubwira ko yabonye poromosiyo mu kazi ukumva ntubyishimiye nicyo kibikubwiye wenda nk'uwashatse nk'uwanjye bakubwira ko yabyaye kumva ko kuvuza impundu wavuza induru ariko jyewe ikimbwira ko nakize ni uko ibyiza bye binshimisha ibibi bye birambabaza kandi uku niko kuri ndi imbere ya kamera wibaze ko iki kiganiro nawe bari bukibone urumva abari bukibone numvise inkuru ngo babyaye mba numva mfite amatsiko yo kureba ku kabebe mba numva no kuba rwose na Felicita no kuba nagenda nk'abandi nkajya guhemba nkaba nubwo mba ntarajya ariko mbifite mu bitekerezo umva nicyo kigenda kimbwira ko nakize bikomere kandi nababariye nk'iyo mubona nka papa w'abana banjye nubashye nubwo ntamukunze nk'umugabo wanjye ariko mukunze nk'umuntu twabyaranye twagiranye ibihe byiza vraiment rero narakize ndisuzuma nta gahinda nta gutekereza nta kubura ibitotsi nta mutima undiha ndaryama nkasinzira nk'umubebe uraryama ukizigura narakize warakize kandi noneho ikibimbwira mba mfite amahoro menshi ikibimbwira ibikomere bitera n'umunabi umushiha unakagira umushiha nubwo tubiseka ariko biba bibabaje yego umushiha ukumva nta kintu cyagushimisha umuntu yakubwira ijambo ryiza ukumva aragututse yakubwira ngo uri mwiza ukumva arakubeshya kubwira ngo wambaye neza ukumva aragushinyagurira kuko ibikomere bituma utamenya n'ibyo utimenya aho ibyiza ufite yego ibikomere birashira we kuri wowe byashize igihe kingana gute ibikomere rero reka nkubwize ukuri niyo mpamvu nakubwiye ngo igikomere utewe n'ubwo mwakundanye ntabwo gipfa gushira ntabwo gipfa gushira nta nubwo gikira ahubwo gihora gitonekara
uti njyewe rero icyanjye cyarakize ntabwo kigitonekara wowe donc simbiwe izo mbaraga zavuye he cyangwa ubushobozi bwavuye he cyawe hashize igihe kingana gute? ngira ngo kuva birangiye tumaze kudivorusa no gutandukana neza kubera nyine ko nahise njya no mu bitaro ubwo iyi accident yabaye nyuma y'ukwezi kumwe baduhaye divorce kandi tukibana no mu rugo kuko twebwe narabibabwiye ko twahise dusubira mu rugo bya bindi by'abashakanye n'agahimano umwe ati sinsiga inzu undi ati nanjye ntabwo nsiga inzu ngo njye gukodesha ntabwo rwari urukundo kari kagahimano n'ubundi nkora accident rero muri izo mbimbiri hagati yego naho nakabaye nkiyubaka nahise nkora accident noneho ngira ibikomere by'inshuro ebyiri rero natangiye kwiyubaka urumva Imana yakomeje isanga ntabwo yigeze indeka yarabirebye iravuga iti uyu muntu ukomeretse umutima akaba akomeretse n'umubiri bingana gutya ntabwo nari nakomeretse bisanzwe imodoka yanciye amaguru kuyaca wenda ubwo mbivuga abantu baribaza bati se buriya aragenda cyangwa arahaguruka ndahaguruka Imana yaransanasanye ifatanya n'abaganga iranyunga urumva rero Imana yambaga hafi buri munsi amajwi Imana iravuga umwuka w'Imana aravuga kandi nababwiye ko avugana n'ibitekerezo byacu burya n'abatari abakristo irabavugisha n'abatabarokorera bavugisha ahubwo ikibazo kiba kumva ngo Imana ivuga gute kumenya ijwi ryayo noneho wanarimenya ukaryumvira ese ro ugira ngo Imana ivuga bigoye Imana burya itubwira gukora ibyiza abantu benshi bategereza ubuhanuzi bagategereza rya jwi riturika nk'iryavugishije Mose ku musozi oya ijwi ry'Imana ridutegeka gukora ibyiza buriya iyo ijwi rikubwiye ngo jya gukora igikorwa kiniki runaka cyiza ni Imana ibivuze ijwi rero rikubwiye ngo ihangane wisara kumera bizashira burya ni Imana ibivuze ukabyumva ko hari enforcement rifite cyangwa hari imbaraga rifite muri wowe burya ari rya jwi riba ari ry'Imana Satani nawe avuga ibibahora avuga ibintu biri negative gusa nibyo ahora akubwira rero iryo jwi ryambaye hafi wambaza guti wakize gute ntabwo ryigeze rindika buri munsi nabaga mfite kubabarira muri jyewe buri munsi nabaga mfite imbabazi muri jyewe buri munsi nabaga mfite ijwi rindi ho rinyihanganisha no mu byerekeye n'ibikomere by'umubiri najya kuyanka avuga mbaye ikimuga hejuru y'ibyambayeho koko ubu ngiye kuba ikimuga cyo hasi ncitse amaguru kuko guca amaguru muri CHK niyo trending story yabaga ihari mbaye ikimuga cya burundu urumva naba nkiri muri iyo situation akaza ijwi rikambwira ngo ariko wemera ko uzajya mu ijuru nticyane none se uyu mubiri wambaye niwe uzajyana ntoya kuki isurizwa n'umubiri ntabwo wabonye ukuntu unuka ntiwabonye ukuntu ubora kuki utinda ku mubiri rero nkahita nimuka ku mubiri byiza cyane n'ubundi edayeri umubiri ni feri ntabwo nzongera kuwitaho ubwo aho ngaho nkaba ndaharenze natangira kuvuga ngo najya gutekereza bya bindi byose na divorce n'ukuntu byabaye n'ukuntu ntabishakaga n'ukuntu narwanye intambara noneho nkaba mbaye n'ikimuga nkumva naruhibuze noneho ijwi rikaza rikambwira ngo oya ntabwo waruhibuze naguhaye abana b'umugisha kandi abana banjye ni umugisha ufite abana beza rwose kabisa buriya n'abo wabonye hari n'abo utabonye ubwo nkaba ndahumuritse ariko se ko mfite abana b'umugisha koko buriya mu rushako nakuyemo ubusa buriya naruye ubusa nkumva aho ndaharenze urumva Imana yagiye inyomora buhoro buhoro ijwi rinsanga rimbwira ngo rega babarira dore wabonye ko gupfa bishoboka akanya gato nta formule bigira ejo utazagenda wikoreye umuntu utaramubabariye utarabuhokanye nawe nubwo mu by'ukuri nabaga ntafite imbaraga z'umutima zo kumuhamagara ngo twiyunge ariko mu mutima wanjye byabaga birimo bihoramo ariko nka nyuma y'imyaka 2 nkoze accident nibwo noneho natangiye kumva mbohotse numva ndamukunze numva siwe numva ni Satani
numva ibyabaye si we umwanzi wacu ni satani nibuka ukuntu twakundanye nibuka urugendo twagendanye nibuka aho byatangiriye numva ni satani umwanzi wacu ni satani burya ni uduconganisha tukamarana ndababariye burundu noneho hasigara urugamba rwo kumuhamagara gufata telefone ukagura amayinite tukamuhamagara narwo n'urundi rugamba urumva rero urumva Imana yagiye inyomora buhoro namenye ko nakize mfashe telefone imuhamagaye niho urugendo rwatangiriye nka nyuma y'imyaka 2 nibwo namuhamagaye muri ghetto nabagamo bantwayemo nyuma ya accident ubwo rero niho umenyera ko umuntu yatangiye kubabarira urumva n'urukundo ruba rwagarutse utamukunze nk'umugabo kuko aba yarateye intambwe yaramuvinzone yarashatse undi mugore ariko umukunze nk'umuntu mwabanye umukunze nk'umuntu mwigeze kugirana ibihe byiza umukunze nka se w'abana bawe umukunze nk'umuntu nyine niho rero urugamba rwo gukira ibikomere nyuma y'imyaka 2 aho namuhamagariye akaza tukicana ubushize narabivuze abantu bazabireba mu kiganiro bagira amatsiko nabo bazarebe kiriya kiganiro cyabanje nabaye umuntu wakize ibikomere by'urushako araza tubijyamo nyine bibanza kuba ikibazo mbere mugitangira kuvuga ariko nabaga mfite amagambo y'Imana n'umuntu washaka kwihagararaho yamukiza kuko umwuka yarambwiye ngo ntujye kwigira mwere ngo uvuge ngo ugiye kumubabarira buriya nawe hari amakosa ushobora kuba waramukoreye uzi cyangwa utazi abantu bari kumwe ntibabura uko babangamirana hanyuma turicara hari abatema nyine nari nazanye narabivuze ubushize n'umwana wanjye w'imfura ntangiza amagambo meza yomora atarimo impaka atarimo induru ngo urumva se ngo urumva hari ukuntu abantu bajya kubabarira nawe ugasanga n'ubundi byabaye intambara n'ubundi muracyarwana ngo ariko uribuka ibyo wankoreye uribuka rya jambo uribuka cyagiye uribuka wa munsi ubwo n'ubundi ntabwo uba wari wabohoka ariko njyewe icyambwiye ko nabohotse nuko nari mfite amagambo y'Imana menshi kuko twaricaye umwuka yari yambwiye ngo ntujye mu byashize wowe icyo nkutumye ni ukubabarira no gusaba imbabazi mugenzi wawe kuko nawe urifite uko wamubangamiye nuko naramuhamagaye ndamubwira nti rero urabizi ko ndi umukristo urabizi ko na mbere tukibana nari umukristo umukristo sinigeze mbureka kandi wumvise iby'urupfu rwanjye na accident n'urupfu mvuyemo rero ndashaka ko tugira amahoro tukababarirana tukajya mu rugendo rwo kujya mu ijuru ngewe nawe wibuke igihango twagiranye wibuke urukundo twigeze kugirana wibuke ibintu byinshi nta kintu mpfa nawe nta kintu dupfa ubusa umwanzi wacu ni satani rero ndakubabarira ibyo wankoreye byose nanjye ndagusaba imbabazi ku byo nawe narakubabajeho byose kandi ntisinshaka ko tujya muri detail ibyo ngibyo bishobora guhagurutsa imikorere ya satani byahise bimubohora arambwira ati jye unkoreye igikorwa mu buzima kinshimishije ati kandi undushije ubugabo wumve ati kuko njye nashatse kubikora birananira mbura imbaraga ariko undushije ubugabo aranshimira pe bikomeye nyine nawe yatura ibintu bike ntabwo twigeze tujya mu mpaka duhita tubabarirana turahoberana turaririmba tumutendereze nyine umwana mukuru arakira niwe temwa ku bandi ubwo urabyumva duhagurukana umunezero kugeza aho yagiye gushaka akaza akabimbwira urumva ibyo bintu urabyumva yarabanje yicaza abana bo kose arababwira atera intambwe agaruka iwanjye arambwira ati rero ngiye gushaka turebe ukuntu twabiganiraho turebe ukuntu bizagenda n'ukuntu tuzabana n'abana ndamubwira rwose bwahede umutima wawe wumva nta kantu karimo umva nta buryarya nta kintu cyose kuko navugaga ntitukibana
niba atagize umutima wo kuvuga ati twongere twiyunge ubwo wenda nawe ntabwo arakira neza rero reka muha amahoro ya moving on nanjye nkomeze ubuzima bwanjye cyane cyane rero uzi ko bijya kugeraho rwa rukundo rw'ikigore na kigabo rwarashize ibyo nabyo urabizi ko ibikomere bimaramo ibyo bintu burya umuntu basenda cyangwa bata agasigara arira avuga ati urukundo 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 burya batarakomereka cyane ngo bigere kuri ya etape y'urwango rukomeye yego niko bimeze njyewe nabo nkasoringa ndabaza se hanyuma y'izo torotire zose urumva ukimukunda ati karacyarimo ati ndacyamukunda ayiwe urumva abatarakomereka kugera to the extent yumva yaramwikuyemo burundu haba hakiri rwa rukundo nubwo ruba rutakirizwe rwacagase ariko ruba ruhari ikindi rero sinagenzuye muri bino bintu burya umuntu iyo ari wowe waramuhawe n'Imana ari urubavu rwawe ruje kukuzuza ari Imana kuko yagambiriye ikavuga ngo Rose azabana na kanaka ntabwo mutandukana hatandukana imibiri ariko imitima itandukanye zawe nubwo ibyo bikomere byabaho yarinki ntishira yarinki y'urukundo ntishira byanze bikunze ntabwo urabona abatandukana bakazongera bagasubirana umwe yarashatse ahandi undi yarashatse ahandi bageraho bikabananira bakongera bakihuza bakongera agahura umwe akavuga ati nda ahantu hatari ahanjye yarabuze amahoro akompara akabona ntibivamo akavuga ati rero ngiye gusubirana mama w'abana banjye cyangwa papa w'abana banjye burya umuntu wawe wahawe n'Imana ntaho ajya aka kantu turaza kukagarukaho mubwire ko ibintu bipfira muri fondasiyo burya unyibutse tukagarukeho rero mu by'ukuri njyewe nakize ibikomere niyo mpamvu ushaka kumva nk'umuntu wakomeretse nkamwumva cyane kandi nkamufasha niba hari ikintu kinshimisha mu buzima bwanjye ni umuntu gutangira akambwira ibibazo bye muteze amatwi bikaza kurangira Imana ikoreye muri iki akabona igisubizo cy'ikibazo yari afite niba hari ikintu kinezeza mu buzima nicyo ngicyo kandi ubwo ni ukuvuga ngo kinezeza Imana yabaremye kurushaho kuko njyewe mba ndi nk'igikoresho ni ukuvuga rero ngo ibyo bintu bimbaho cyane nta muntu ujya umuhamagara ambwira ikibazo afite yaba ari umwana wahuye n'ibikomere mu rushako bitewe na ba babyeyi na za ngaruka zose z'amakimbirane yaba ari umugore nyirizina yaba ari umugabo nta muntu ujya umbwira ikibazo cye ngo birangire atabonye solution ibyo ntabwo mbyirata Rose ni impano y'Imana ushize nakubwiye ko ari umuhamagaro nanakubwiye ko Imana itanyuje muri bino bintu kugira ngo nyice cyangwa ngo mvuge ngo yarantaye ahubwo yabinyujijemo kuko uwo muhamagaro kugira ngo nzumve nanjye abababaye nzumve nanjye abantu bageze muri icyo gihe kuko iyo utaranyura mu kintu ntumenye ukinyuramo umutwaro afite yes ushaka kubyumva ariko ntubihe uburemere ubwo uwabinyuzemo abiha kuko ababizi niyo mpamvu mu ishuri habaho teori hakabaho na pratique umuntu iyo azi ikintu muri teori gusa ntabwo aba akizi ko iyo arangije kwiga akajya kuri tele gukora kugira ngo ashyire bya bintu ya masomo yize muri pratique ziramunanira niyo mpamvu umuntu akora teori ku ishuri agakora na pratique none se mama Queen wari umaze kutubwira wowe yuko warakize n'inzira wanyuzemo kugira ngo ukire ariko hari n'abandi bantu badukurikiye nabo bafite ibi bikomere bahuriye n'ibyo bikomere mu gihe bari bari muri izo nzira zo gushaka divorce ndetse na nyuma yayo ibyo bikomere birakomeza ubwo ni gute n'iki bakora kugira ngo nabo bakire mu by'ukuri nakomeje mfokasinga mu kuvuga ngo igikomere watewe n'uwo mwakundanye ari we mwashakanye
ntabwo ari igikomere gipfa gukira uko kiboneye. Nagaragaje na sinye z'umuntu wakomeretse, nubwo ntazigiye muri detaye, ariko mu by'ukuri abantu barababaye kandi noneho nanone mbere y'uko njya kuri icyo kintu cyo gusobanura ukuntu umuntu ashobora gukira, reka nsubire ku ngaruka gato. Nkunda kuvuga ko bino bikomere by'urushako bikomeretsa abashakanye bombi, bikomeretsa ababakomoka abana babo, bikomeretsa umuryango wose, bikomeretsa itorero basengeramo abasenga, bikomeretsa igihugu. Mbese ni ingaruka zifata kuri buri muntu wese, cyane ko nkunda kwigisha ko umuryango ari wo shingiro ry'ibintu byose, kuko ari wa mwana ukuriye muri wa muryango agakurana bya bikomere, akura ari umurakari. Ari umurakari, ba bandi bavuga ngo nariye puberi. Terime ndayiheruka gake. Abantu bariye puberi. Yego sha, ni ukuri. Agakora nta kintu kimunezeza, agakora nta kintu kimushimisha. Noneho aho bageraho na divorce iboneka bagatandukana, ba bana ugasanga basigaye ku mubyeyi umwe. Aho noneho turengera abana. Nibyo umugore n'umugabo barakomeretse, ariko ni ibintu byabaye hagati yabo. Ni n'abakuru, nibo bazi ko bakundanye, nibo bazi ko bahuye, bazi naho byahereye, bazi n'impamvu. Bo rero bashobora gukomereka, ariko bo ntibashobora gukomereka cyane kurusha ba bana, kuko ni ibintu bibagwaho nk'imvura, bazi impamvu yabyo, ntibazi imva n'imvano yabyo. Wa mwana rero wakuriye muri wa muryango, wa mwana watwitiwe muri ibyo bibazo, niba abana bavuka arira, akarara arira ijoro ryose, bwacya badasinziriye, nta munezero agira, nta byishimo agira, ntazi ko bibaho, ntazi yabikurahe, ntiyabonye affection, ntiyabonye urukundo, yaba avutse yaba ari mukuru. None iyo bamaze gutandukana, abana bagasigarana n'umubyeyi umwe, kenshi basigarana na mama, kenshi inshuro nyinshi, akabaho nk'udafite se kandi ahari. Icyo ni ikindi gikomere noneho gikomeye, gikomeye noneho kirenze bya bindi. Ntabona affection ya se, ntabona ubujyanama bwa se, ntabona ubufasha bwa se, ntabona ibyishimo biva kuri se na nyina bari kumwe. Abandi bari ku ishuri, bagiye gusurwa, barasurwa n'ababyeyi bombi, we haraza nyina kandi se arahari, ariko kubera ya makimbirane, rwa rukundo rukina kwa kudahuza, wenda ntari bunageyo, wenda ntazi nuko bariye, ntazi nuko babayeho. Abagore benshi bari muri ibyo bikomere, kavuga ati umugabo yarantaye, yantanye abana, simfite n'icyo barya. Ubifite nawe avuga ati abana bakeneye kubona se. Noneho na wase wagiye rero, kubera ko aba afitanye ibibazo n'amakimbirane na wa mugore, ntari bugaruke muri rwa rugo kureba ba bana. Noneho na wa mugore wabirakaremo bikomere, ntazamuha na telefoni ngo bavugireho. Nibyo bibazo biri mu miryango y'Abanyarwanda. Kavuga umuntu uri batavuga, nasimuha na telefoni yanyu ngo avugane n'abana. Noneho ba bana noneho na se wagiye, kenshi ugasanga afite ako gahinda, kavuga ati nubwo nyine twagize ibibazo tugatandukana, ariko nagombye kugira uburenganzira ku bana banyu. Nk'abantu bo hanze bo barabitegeka, niba mwebwe mwagiranye ibibazo nimutandukane, yego mujye ukubiri, ariko mukomeze mufite access ku bana. Hamwe bahaba icyumweru kimwe, ahandi bahaba iki, nubwo nabyo atari byiza cyane, ariko ari list uko biri. Noneho abana bo hanze bo bafata n'amatelefone ari bato, akaba yayibagura yo kuvuganiraho nawe, mu gihe nabwo batarageza icyo gihe, usanga harimo ibindi bibazo bikomeye. Leta ibirwana no kugira ngo bagabanye bya bikomere by'aba bana, no gukura bababaye gutyo, bafite agahinda kameze gutyo. Ni ukuvuga ngo bya bikomere bazabikurana, akabijyana muri sosiyete, aho azanyura ku ishuri, aho aziga, ahantu azanyura hose,
kugeza n'igihe azashakira urugo rukomere. Ofete niyo makimbirana, niyo karande. Twebwe ibyarokore tuvuga ngo karande cyangwa abakristo. Karande iba yaravuye hahandi gutyo kuva bakigutwite kugeza ukuze, kugeza ushatse. Wa muntu nagera mu muryango n'ubundi ibyabaye kuri se na nyina nibyo bizamukurikirana, kuko ya mahoro atahawe, wa munezero atahawe, nawe ntabwo azabihundi. Ntushobora gutanga icyo udafite yose, utanga icyo ufite. Niba warakuze baguha umunezero, baguhata ibyishimo, nawe uzabitanga. Niba warakuze bakuririmbira, niba warakuze bagukunze, ukunzwe neza, nawe uzagenda ukundi. Ariko se uzakunda utarakunzwe? Uzatanga icyo udafite? Tira umenya ko ufite bya bibazo, niba bigusaba gusenga ugasenga, niba bigusaba ubujyanama ukabugisha, ukabanza ugakira bya bikomeye. Ariko mu by'ukuri iyo bitabaye ibyo, nawe ujya kuroga abandi. Ni wa muntu uzasanga mu kazi atumvikana. Niba yari umuyobozi abayobora baragowe kandi atari we. Kenshi dusaba abantu ibyo badafite. Niyo mpamvu igihe cya fiyansaye kigomba kuba icy'akamaro kuri twe. Ukamenya se Rose yakuze ati, yakuriye mu uhe muryango, yahuye n'ibiki, n'iki kimutera kurakara vuba, ese n'iki kimunezeza, reaction ye nzayishobora ko iri haye, ese yayitewe n'iki? Nicyo gihe cyo kwigana. Rero ukavuga uti rero Rose mbona reaction ye nzayimanaginga. Kuko abantu bagiye bibeshya akavuga ati Rose ni mugezi wanjye buriya bizagabanyuka biriya, nuko atarabona umugabo cyangwa nuko ataragera mu rugo, ariko ntamenye ko bizikuba inshuro nyinshi. Rero niyo mpamvu ugomba kumenya umuntu neza mugiye kubana imyaka y'ubuzima bwawe bwose, kuko ushaka kumusaba ibyo adafite, ibyo atahawe, nawe ntabikwimye kubera ko kwanze, ariko ntabyo afite. No kwitonda cyane. Rero urumva ko ni ibintu bikomeye, ni ibikomere bikomeye bya affectinga umuryango, abawurimo, sosiyete nyarwanda, itorero, igihugu cyose. Isi yacu ugasanga ni isi y'ibibazo gusa. Isi irimo amakimbirane, isi irimo divorce, isi itarimo urukundo. Nta si twaba dufite, nta gihugu twaba dufite. Rero wambwira ngo uti se abandi bo bakira bati, njyewe navuze ko nakijijwe n'Imana hamwe no gusenga. Imana yagiye imba hafi kubw'ubuntu bwayo, nta nubwo nasengaga cyane. Muri ibyo bikomere by'umubiri uko nabaraga, naririzaga se, najyaga se mu minsi 3. Oya, hari igihe Imana igutungisha ubuntu bwayo, cyane ko iyo ufite umutima woroshye ugenda wumva ijwi, ukumva byiza akaba ari ibyo ukora, ibyo ubwirwa byiza akaba ari ibyo ukora, ibibuka bizibukira. Niba hari ijwi rikubwira ngo babarira, ukababarira. Niba rikubwira ngo harira, ugaharira. Nyamuneka uri umukristo, nyamuneka wirwara inzika. Urumva cyane ko umwuka yagiye anyigisha ibyiza byo kubabarira. Narakubwiye nti kuva mbabariye nagize amahoro atemba nk'uruzi. Ariko ntarababarira. Nari mahononezaga nkumva ko nta kibazo, ariko nari ngifite. Nari meze nabi. Kandi nitwa umukristo ujya mu ijuru. Rero mu by'ukuri buriya ikintu gishobora gukiza umuntu wagize ibikomere, icyo wari wambajije mu rushako, yatewe no bashakanye bakundanye, icyambere no gukurikira ibi biganiro tuba twigisha buri munsi. Hari abantu bazi ko YouTube habaho ibintu bibi, akaba yaranabyishyizemo adashaka kubifungura. Kandi ahantu hose haba ibibi n'ibyiza. Abantu benshi bakiriye kuri izi mbuga nkoranyambaga. Ahangaha ushaka kuba wenda udafite n'urusengero, utanasenga, ariko ukaba ugira amahirwe yo kudukurikira. Noneho izi nama cyane cyane abantu bagenda bahabwa n'abantu babinyuzemo nkanjye, nazo zirakiza.
ese iki kibazo iyi situation ndimo ese ni jyewe jyenyine rero wakurikira ibiganiro ugasanga si wewe wenyine ugasanga hari n'abandi babinyuzemo nka Mama Queen kandi baraseka baranezerewe barishimye barasa neza nk'uko nsa neza kavuga Mama Queen yanyuze muri biriya bintu asigara aseka asigara asa neza nk'uko mubona arababarira arakira noneho yabikompara n'ibye kenshi hari igihe abikompara iyo Imana yagambiriye kumukiza agasanga ibye nibyo bitoya cyane ku byo yumvise kavuga se Mama Queen niba yarashoboye kubabarira njye ibi bintu ko numva bidakomeye cyane nshobora kubabarira se burya kubabarira birakiza kubabarira bitanga amahoro kubabarira bitanga umunezero rero nyine niyo mpamvu abantu bakwiye gukurikira inama ibi biganiro tunyuzaho kandi noneho bakagira imbaraga z'umutima zo kugisha inama kuko nkanjye abantu ntawe nishyuza abantu iyo bishyura baha agaciro amafaranga batanze ariko umuntu iyo abona ibintu by'ubuntu ntabwo abiha agaciro inama nk'izi ziragurishwa ku isaha ariko njyewe naherewe ubuntu ndatangira ubuntu nshobora kugira inama ukanyurwa niba wari ugiye kwiyahura ntukiyahuye niba urugo rwawe rwari rugiye gusenyuka ntirube rugisenyutse niba wari ugiye gusara ntube ugisaze ushobora gukorwaho ku mutima wawe ukavuga uti ariko sha Mama Queen akwiye fanta ni akazi kawe ariko njyewe nta kiguzi nigeze nkwaka niba ari inyigisho z'ubuntu kuki utazikurikirana kuki utazumva ese niba nsize telefone yanjye mba nyisigiye bande mba nyisigiye abantu havuga mumpamagare mbagira inama kuko niba ngira ubuntu nkaba mfite iyo mpano y'Imana nanjye yampaye ntangira ubuntu abantu nibayikoreshe ntibagisha inama mu by'ukuri Rose njya nkunda kukubwira ngo uri muri comfort zone ntabwo umenya ubabaye iyo wanyuze mu bintu wumva n'umutwe nawe wabinyuzemo ariko ukabivamo kamubwira uti rero nanjye nabinyuzemo gutya nakomeretse gutya ariko nabivuyemo na gutya urumva nicyo kigenda cyo muri abantu inama bahabwa n'abandi by'umwihariko abanyuze muri urwo rugendo nawe by'umwihariko abanyuze muri urwo rugendo kuko utarabinyuzemo ashobora kukubwira ibi by'ukuri ashobora kukubwira ijambo ry'Imana ariko mu kandi kanya ukumva ijwi kubwira ngo ibikomere biranakubwira ngo urangire inama se yabinyuzemo arabizi atiba wari uzi ububabare mfite azi ububabare mfite azi ijoro ndara azi akavuga turiya ntabwo ibyo avuga bizi ariko mu by'ukuri hari abantu babinyuzemo kandi beza cyane b'abakozi b'Imana cyangwa se batari n'abakozi b'Imana mu buryo bwo kuvuga ngo ni pasiteri ariko hari abakozi b'Imana mu buryo bw'ubujyanama mu nama nziza umutima ukunze akakugira inama njye ntabwo nzi abantu maze kugira inama ukuntu bangana sinzi umubare wabo kandi umuntu agakira akabohoka akanezerwa ko hari n'umpamagara akavuga ati njye nta nama nkugisha nakize nje kukubwira ko nakize arambwira ati ahubwo ndashaka ngo dufatanye uwo murimo ko nabonye ikiganiro cyawe kiranyura numva nanjye uwo murimo nawukora kuko cyanyomoye ahubwo dukora iki kugira ngo dufashe abandi niko kazi nawe ukora Rose nawe urakagira utega amatwi neza byonyine iyo ubonye no guteza amatwi byonyine kumva story yawe Rose urakira uzi ko hari ahantu bigera bikomere bigasaza umuntu akabura n'uwabwira nizere ninde mbwira ibintu byanjye ninde menamo ibyanjye ninde nduhukiramo ese undi bubimene marangirira ibanga arabigumana cyangwa aranyotse cyangwa aramvuga urumva umuntu byonyine iyo umwumvise ukumva story ye utuje nkuko kuntu uvugira gutya ngo kugaragaza umutima w'imbabazi niyo utagira ikintu umukorera araruhuka aravidura akabikumenamo akakuruhukiraho iyo mwegeranye ashobora no kuryama ashobora no kurira ashobora no kugaragaza amarangamutima ye yose bitewe no ko wamwakiriye yego abo bantu bakizwa n'abantu b'abajyanama kandi nabo bafite umutima w'imbabazi wagutse cyane cyane bazi n'uburemere bwabyo